So ikiba kigamijwe ni ukugira ngo twongere twibutse abantu akamaro ko gukingiza abana, cyane cyane twita kuri indwara y'imbasa. Ariko by'umwihariko iyi mbasa, navuga ko ntabwo ari indwara igihari mu gihugu cyacu, kubera ko umurwayi wa nyuma twagize warwaye imbasa twamugize mu mwaka w'1993. Iyi ndwara uburyo iteye, ni indwara mu by'ukuri itera ubumuga. Itera ubumuga. Kugira ngo umenye ko umwana ashobora kuba arwaye imbasa, umwana agira uburema bukiri bushya bitunguranye rwose, ukabona umwana yari yaryamye ari muzima, akaba abyutse akubwira ko ukuguru nta mbaraga zirimo, adashobora gutambuka. Bishobora rero kuba ku maguru yombi, cyangwa niba ari n'umwana wari umaze kwigira hejuru, akaba ashobora no kuba yavoma, ugasanga ntabwo ashobora gufata n'akajerekani. So tukaba rero dushishikariza ababyeyi kuri uyu munsi kugira ngo bakomeze bakurikirane abana, niba hari ikintu cyahindutse ku mwana buri gihe bajye babimenya. Ariko by'umwihariko bitabire gukingiza abana, ni ikintu gikomeye. Iyo rero tuvuga abana bashobora kuba barwara imbasa, tuba tugira ngo abantu bibande ku bana bafite munsi y'imyaka 15, kuko nibo bakunda kugaragaza ibi bimenyetso. Haracyari ibice bimwe na bimwe bigaragara, kuko iyo turi mu kurandura burundu, ni ukurandura burundu, ni ukuvuga ngo nta na case n'imwe dukeneye ko iba, kandi ku isi yose, ku isi yose. Ubwo rero imbaraga zishyirwamo ni uko abantu bakomeza kwitabira gukingiriza abana, kwikingiza mu gihe bibaye ngombwa. Rotary International rero yakomeje igira uruhare mu kugira ngo abantu bagire ubumenyi bujyanye no gutwara, gutanga neza urukingo, ndetse no gukurikirana ko nta ngaruka bishobora kugira ari ku rukingo ubwarwo, ariko nanone no kubaruhabwa. Ndishimye kuba naje gukingiza umwana wanjye nk'umupapa, kandi nkaba mbyishimiye cyane. Ndishimye kandi kuba naje gukingiza umwana wanjye. Byabaye ngombwa ko mvuga ati mu mwana wanjye njye kumukingiza, ni byiza kuko tutarengeje igihe. Ndavuga ati ntabwo ari ngombwa kuba yava ku gitanda ananiwe, kuko nyine baramubaze, ariko nabashije kuba namuzana kandi nta pfunwe byanteye. Kuko uko abantu benshi bitabira gukingira niko iyo ndwara igenda izimira.